tuba mu kazu gato cyane ubuzima bubi ikibazo hanyuma akajya ashaka uburyo kitwabaho abona akazi k'ubwarimu aragenda ariko akabona ahantu kure cyane bikajya bituma ansiga mu gitondo nka saa cyenda z'ijoro ndetse akagaruka bitinze nkasigara muri ka kazu ako kazu twakitaga ikibahima kubera yuko nyine ariko hagati ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki n'akantu kagenda kaboneka akantu n'amafaranga nyako bacamara ariko reka mbanze nsubize ibyasabwe na Knowless kwebwe kubera imyaka yacu naho tugeze nibyo twagiye buri gihe kigira ibyacyo akantu twatangiye kukabona kera mbere yabo bana ndetse kubera ko katugezeho kera twe dushobora no kugaba ubwo tuzabagabira rero mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyanayo n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha murakoze cyane ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diyabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife icyizere cy'ubuzima Korea Automobile High Technology Limited izi ni inzobere mu bukanishi bw'imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai zifashisha ikoranabuhanga rigezweho zigasuzuma ikinyabiziga bakanishi bakagikoraho rikaka niba kandi uri no ku rugendo imodoka yawe ikagira ikibazo hamagara aba bahanga bakudepane aho kuyiha ba rupigapiga ngo bayangize kurushaho aha hari na piyesi zose z'imodoka zakorewe muri Korea bakagira n'amavuta meza cyane yo mu bwoko bwa Kicks yaba ya motera ya boate na ya feri atuma ubuzima bw'ikinyabiziga cyawe buramba bateri nange imodoka igasubirana agaciro bayoze gataha ari mutongoro namwe mutunze imodoka z'ubundi bwoko cyane cyane ubu bugezweho ibanga ni uguhora ugisha inama muri Korea Automobile High Technology bakagukorera maintenance imodoka igahora ari mu ryeri ni Gikondo hateganye neza na paruwasi gatolika ya Gikondo Paul Kagame oye wapi mu kintu abanyabugesera dukizeho cyane muri byinshi harimo n'amajwi agororotse sibyo ndagira ngo rero turushe waho ngaho n'abanyamugi hano badufashe n'amadrapo yacu Paul Kagame oye siyumva se urakoze nyakubahwa chairman w'umuryango wacu FPR Inkotanyi amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jeanne ariko abenshi bakaba banzi nka Butera Knowless ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi ni wo mwuga wanjye nyakubahwa chairman kubona aho umuntu ahera n'abasoreza avuga ibigwi byanyu avuga ibyo mwadukoreye nk'abanyarwanda n'abanyarwandakazi biragoye ntaho wahera ntaho wasoreza ariko nge ndibuka nyuma yuko muhagarika genocide yakorewe abatutsi mu 1994 haba ku muryango wa papa n'uwa mama nasigaranye n'abantu batatu hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo babiri nabo baragenda muri abo babiri hari harimo na mama wanjye nsigarana n'umuntu umwe
anowa muntu umwe nawe yari mutoyi ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera ariko afata inshingano zo kurera akana yarasigaranye ariko ngiyewe tuba mu kazi gato cyane ubuzima bubikibazo hanyuma akajya ashaka uburyo kitwabaho abona akazi ku bwarimu aragenda ariko akabona ahantu kure cyane bikajya bituma ansiga mu gitondo nka saa 9 z'ijoro ndetse akagaruka bitinze nkasigara muri kakazo ako kazi twakitaga ikibahima kubera yuko nyine katurukiraga kuba hanze nkasigara muri kakazo rero nari mfite akadefu nagiraga ubwoba natinyaga ijoro nkavuga semana yange no ibintu bizashobokara hanyuma nza gushaka technique ndavuga rero ubu bwoba ntago bizashoboka ngewe ange guhangana n'iri joro namanywa nzajya ndara nsakuza mbyuke nsakuza ndirimbira hejuru kuburyo niba ari umugizi wa nabi niba ari umujura niba se wenda ari igisimba kuko narakana gato mvuga n'igisimba cyansanga mu nzu kikananje cyangwa se umuntu waba yamenye amakuru akavuga ati uyu mwana w'umukobwa ari mu kazi uko wenyine nanamuhohotera ibyo bintu byose nibyiteranya bikumva rwa rusaku biceho yuvuge bitikano kazukararinzwe ibintu narabikoze technique icamo nta kintu nabaye hanyuma urwo rugendo natangiye amashuri abanza primaire ndayiga irarangira ariko mukurangira tugira ko bashavuga se none secondaire umuntu arabigenza gute ibintu byari ibibazo turi kubunza imitima tugira gute dusanga mwaduciriye inzira nyakobaca yamana secondaire narayizirarangira nta giceri mutwishyuriye ibyo ntabwo byarangiriye aho ngaho na universite nayo ndayigirarangira ariko hagati ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki n'akantu kagenda kaboneka akantu na amafaranga nyako bacamana noneho hanyuma ntangira kuvuga rero ibintu biri gucamo akantu kari kuza fine ariko nakomeza n'amashuri nta kibazo nkomeza no mu kiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masters cyakije ishuri ndibona ku ishuri ry'Abanyamerika riri hano mu Rwanda ryitwa Oklahoma Christian University. Njyayo bankubita ibiciro, nkabona ibyo biciro birahambaye biri hejuru. Umuntu umwe arambona avuga se, ko mbona uri ahantu gutya? Amafaranga ubwo ntaguteye ubwoba, ndavuga niko bimeze. Arambwira ati rero, genda ushake kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga. Kubera yuko, andi yose asigaye, gouvernement, y'u Rwanda mubereye umuyobozi nyakubahwa chairman barabirangije barayishuye umubyeyi hanyuma urugendo rurakomeza nyakubahwa chairman murumva nababwiye akantu karaboneka nari mfite inzozi nyinshi cyane mu nzozi nyinshi zaciyemo n'izitaracamo hari harimo no kubaka inzu kuko naravugaga akakazu nakuriyemo gatoya nkeneye inzu nini ku buryo icyumba nzajya mba naryamyemo atari cyo mbyukiramo urwego rwo kwisanzura hanyuma nangira gushaka rero ahantu nagira Kigali nkabona akantu kakabanza gatoya ntabwo bishoboka ahantu hose nkabona ntabwo mishimiye ndakomeza kwa chairman fatanyije n'umufasha wanjye Clement turamanuka turenga kiriya kiraro gahanga ehe tubona hariya agasozi hejuru ahantu bita tugera ahantu bita Karumuna ubwo nuko nguko twinjiye Bugesera nuko nguko ninjiye abantu ba Karumuna barahari na Bugesera muri rusange twageze muri uriya musozi nyakwacu amazi tureba kare akagera wahagaze ari amazi uhita ubona ari urwererane ibintu byo kubasana nyabore ngo nabyo ushobora kubona kaze tuvuga naha nta nahandi naha twashakaga nitwaza twenyine amakuru nitwayiherana dushaka abagenzi bacu ba Tom Close ba Platini ba abartiste batandukanye ndetse n'inshuti z'imiryango ko twari twarabonye n'imiryango turaza turubaka
ariko muri yo process nyako wa chairman bana banya kigali nabo ntago baboroshye nabacane bamwe muri bo ntagari bose bagucinege baratangira bavuga se riri yashyamba mugiyemo muhunza iki mugiye mu ishyamba kwiyahura mu noneho akatubwira bati rero niba muri abantu bigize abantu bakunda ibidukikije amashyamba mutwemeze mugende mu mashyamba ya zanyungwe tubabone tubashime tuti mwarakoze cyangwa na nyungwe niba bana ntoya yana mwambuke muri bya bihugu by'abaturage hirya tubemere nyine nk'abantu bakunda amashyamba umuntu rero w'inshuti yawe ukwegereye akizemo ako kantu ntabwo ubura kugira mikikango ariko nyako wa chairman ikintu cyadukomeje tukaguma muri ubu bugesera ni vision yanyu nuko twizerera muri mwebwe twaravuze tuti twarebye vision mufitiye urwanda tureba vision mufitiye buno bugesera no tukishira tukiganiza tukavuga ariko situvugishije ukuri umusaza agize gutya afata ikibuga agikubise mu bugesera afashe imihanda nyako wacema hano hari abantu bace muri iriya mihanda ya Kahanga baza hani bugesera bakifotoza bakabeshya ngo bari bari mu Burayi kandi bari bari mu bugesera ukareye ibyo bintu byose kavuga ati ndaguma hano byanze bikunze turahaguma bigenda neza turatura turatekana ariko noneho nyako wacema ikintu mwadukoreye nk'abantu babajene turavuga ngo mwakoroza umuti mwadukoreye umuti mu buryo butabaho tugiye kubona tubona mu buryo butunguranye mwebwe na madame mutubereye abaturanye bibugesera none ibintu mwabishyize ku rundi rwego nyako wa chairman ibintu ba bantu baduhamagaraga batubwira mwagiye mu mashyamba mwagiye mu iki byose wajya kumva umuntu araguhamagaye allo wanshati yakabanza niyo kaba 15 kuri 5 ariko nanye ngatura mu bugesera ugatibuka amagambo yakubwiye kambwira umva zamuka mwijuru rya gasogi naho hari ibibanza n'imiturire bugesera bwararangiye byari hatari yako wa chairman nkuko nabivuze ntangira n'ukuri ntabwo umuntu yabona ukuntu akomeza ikiganiro biragoye rero muraza gucisha amaso muri aba banyabugesera ikintu muri bibone cyambere igikumwe cyabo kiri tayari bameze gutya ariko naba banyakigaye nuko nguko twebwe nk'ibugesera ndabeshye igikumwe cyacu kimeze gute ni gutya nyako wa chairman itariki ya 15 yaradutindiye sinzi umuntu wayishyizeho ni kure bitabo kuburyo mu rwego nyine rwo kuba tayari tuba tumeze gutya kuvuga uti nta wamenya ushobora kuba uri gupita vita aho ngaho ukabona akantu k'agafom kariho igipfunsi pa ukabura teye uri manukiye uragiye ukagenda utanaseze abanyabugesera barabizi ko kageso guca aho batanaseze atabari ubwa mbere bagakoze ariko nuko nguko turi tayari nyako wa chairman hari igihe uhura n'abantu Yakuwa chairman arigiwe uhura n'abantu bakavuga ngo ayo iryo terambere n'iryo Kigali ahandi hose ntari hari nibiki kandi bakuzi gatabwira ariko murabizi ko handi hose ari homba kandi babaza ukuri bakabura icyo bavuga zanywenywe zabo bakazishyira hirya ukabaho kuri nyine ukikomereza rero ntago twabona ukuntu tubashimiranye ko bacaye amani twatwana twari duto tuba muri twatuzu tudupfubyi tudafite icyerekezo tudafite uwo tubwira tutazi ngo ejo bizacya bimeze gute mwaratureze turakura
Mara tureze turakura tubamo abantu bakuru bazima ari bo batwibwe. Kirenze kuri icyo twarashibutse. Natwe twagize utundi twana. Twana twacu ubu ngubu iyo turi kuririmba ntabwo turirimbishwa n'agahinda. Turimbishwa n'ibyishimo. Ni bamwe mu Banyarwanda bato bishimye nta stress bafite. Kubera yuko babona icyizere mu babyeyi babo. Mwarakoze cyane. Nyakubahwa Chairman, iyo twebwe baraye ijoro nitwe turibara. Nitwe tuzi aho tuva naho tugana. Iyo dutekereje ku bintu byose mwadukoreye tukaba abantu nkabampagaza aha ngaha ndimo kuvuga gutya ntarigeze mbona yuko icyo kizere gishoboka. Twumva tubafitiye umwenda munini. Ni umwenda tutabona ikintu twishyura. Ni umwenda udashobora kuvamo. Gusa nk'Abanyarwanda nk'urubyiruko nk'abajene ikintu twabizezanya ko baciye amani nuko turi bato batari gito. Turi bato batari gito kandi ikindi twabizeza nuko aha nahariho hose muzashingura ibirenge muzizere yuko twahateje intambwe. Niho intambwe zacu zishingiye. Muradufite kuri ubu n'ejo n'igihe kizaza. Ngana ku musozo nyakubahwa Chairman, aka ni akantu kanjye ariko ndabizi yuko nawe Nyabugesera benshi tugahurijeho rwose pe. Gahunda nirangira mwaruhutse ibintu bimeze neza. Twabibabwiye yuko twebwe turi tayari. Inkoko niyo ngoma ariko ibintu nibigenda neza mwabonyemo umwanya mwaruhutse muzagire gutya mudutungure nyakubahwa Chairman. Mudutumire nk'Abanyabugesera abaturanye hariya mu rwuri rwanyu kabisa. Sibyo. Tuze. Tuze nyakubahwa Chairman, dutaramire ziriya nyambo, twishime. You know, twinegure mu kinyarwanda niyo habaye ibintu nk'ibi. Habaho no kwinegura. Tuze twinegure ubuzima bukomeze neza. Murakoze cyane. Hanyuma rero turi kumwe FPR oye! Murabizi mwese yuko FPR ari umuryango w'Abanyarwanda wakira bose udaheza ndetse n'ibigwi byawo bibonwa na buri wese. Rero ndagira ngo mumfashe n'amashyi menshi cyane. Menshi cyane ariko menshi. Twakire umubyeyi Madame Kabarisa uhagarariye ishyaka rya PL. Afite byinshi bikomeye yavuga ku muryango wacu. Amashyi menshi, murakoze cyane. Bantu ba Bugesera n'abavuye ahandi, haba mu mujyi wa Kigali, haba hano hafi za Nyanza n'ahandi hafi za Ngoma, muraho. Muraho cyane. Abari hirya inyuma hariya turumvikana, muraho.
nabo twavanye aho twavanye Bravo bravo rero ndishimye cyane kubona umwanya nk'uyu guhura namwe kubonana namwe mungana mutya mwakoze cyane kuza mungana mutya nkuko byanavuzwe Norris yabivuze turabaturanyi ndaza no kubabwira ibindi bijyanye n'ubwo nuko guturana ariko reka mbanze nsubize ibyasabwe na Norris nuko yavuze mbere yanjye naho nanjye nari mbifite koze cyane ko nzashaka umwanya nkabatumira tugatarama ndetse twebwe kubera imyaka yacu naho tugeze n'ibyo twagiye buri gihe kigira ibyacyo akantu twatangiye kukabona kera mbere y'abo bana hanyuma ubwo abantu iyo bataramye barishima ndetse kubera ko katugezeho kera twe dushobora no kugaba ubwo tuzabagabira rero hanyuma icyatumye ntura mu Bugesera nkaturana namwe byari ugusubiza ikintu numvise kuva kera gituruka ahantu habiri hano mu Rwanda ubwaho ariko no mu baturanyi yavuze ngo ni umugesera babaga bavuze iki ariko no mugesera ni nk'igitutsi ariko igitutsi kijyanye n'uko natwe twitukaga kuko aha mu Bugesera mu mateka yavuzwe uko hari hateye bahakiraga abantu ngo bajye kugwayo ntabwo hari ahantu ho kuba banza ngo aha harabaye na za tsetse zikarya abantu bakarwara bagapfa so hari abantu rero mu Rwanda bari bagenewe kuba mu Bugesera ngo bicwe n'indwara ya tsetse cyatumye mpatura n'iki rero cyangwa
cyatumye hubakwa ibi mwahoze muvuga mwumva byubakwa n'ibindi biracyaza. Impamvu yari ukuvuga ngo mu Rwanda hose nta hantu ho gucira abantu ngo bajye gushirirayo. Nta n'abantu abari bo bose mu Rwanda uwo ari we wese ntawugenewe kurimburwa ngo abuzwe ubuzima bwe. Nta n'umwe rero naravuze ngo hari ahantu hagomba kurimbura abantu. Reka ngende mpage nk'ikimenyetso cyo kubihakana, cyo kubihakanya, cyo kubirwanya. Ari hagati yacu tubane neza, ari hagati yacu n'abaturanyi tubane neza. Hanyuma twe kwikorera ibyacu bitureba. Dukora ibyacu by'amajyambere. Ari Umunyabugesera, ari uturuka mu kandi karere k'iki gihugu cyacu, bagira ubuzima bumwe, bagira amajyambere amwe, bagira umutekano umwe. Twese nk'abanyarwanda tube kimwe dutere imbere, sibyo? Hanyuma rero twebwe, yewe n'urungano rwanjye, abo tungana bo myaka nk'iyanjye, ari abo nduta banyegereye, ari abanduta nanjye ngenda negera, twagize amahirwe. Hari igihe twagize amahirwe, igihe twagize amahirwe yo kuba FPR. FPR inkotanyi, FPR ntabwo ari ziriya nyuguti eshatu gusa. FPR ni politiki, ni uburyo bwo gutekereza, ni uburyo bwo kubaho, ni uburyo bw'imikorere ijyanye n'ukuntu abantu bakwiye kubaho, ijyanye n'ukuntu bakwiye gutera imbere, tukagana aho abandi bageze kera tukabageraho, ndetse byaba bishoboka tukabanyuraho. Ibyo rero ntabwo twabipfusha ubusa, cyane ndabibwira mwebwe urubyiruko, mwe mu kibyiruka bato, twifuza kubarera muri iyo politiki ya FPR yo gukotana, gukotanira umutekano n'amajyambere y'igihugu cyacu. Ariko mujye mwibaza, umuntu ni nkundi, haba hano mu Rwanda, haba mu baturanyi, haba i Burayi,
mahanga akiza ateye imbere cyane. Buriya bageze kuri byinshi ariko ntabwo baragera kukurema umuntu kuko ntibyashoboka. Niyo mpamvu rero twebwe tunababwira kandi niko mukwiriye kumera mwebwe urubyiruko rwa FPR rw'Abanyarwanda bubu. Ukwiye gutinyuka mwebwe ukareba umuntu mu maso mukamubwira ko atari Imana yanyu. Ntabwo ari bo mana rwose. Iyo niyo ngiro, niyo ntego, niyo politiki ya FPR, niyo politiki y'inkotanyi. Gukotana, murabizi, mugomba gukotana. Nibwo mugera ku buzima mwifuza kugeraho. Nta muntu uzaza ngo adutobangire ibyo twubaka. Ntabwo azabyishimira icyo azamuha. Hari n'abariya rero bakoresha bamwe bake cyane muri twe bakabagira ibitangaza barabashuka bino. Buriya bazarinda basaza bashiremo umwuka ntacyo bagezeho, ari igikoresho gusa. Twe rero turebe igihugu cyacu, twirebe, turebane, tumenyane, tumenye ko ibyiza bibaye kuri umwe bikwiye kugera no ku wundi, bikwiye kugera kuri twese, bikwiye kugera ku gihugu cyose, bityo tugatera imbere iby'abandi tukaberekera ba nyirabyo. Usibye kubana nabo neza, gukorana nabo neza, guhana amahoro, ariko iyo ushaka amahoro witegura no kuyarinda. Twe rero twiteguye kuyarinda, nimwe duheraho kandi. Turangije iby'umutekano, igikurikiraho cya ngombwa ni politiki nziza itagira uwisiga inyuma mu gikorwa gikuru dushyira imbere cy'amajyambere. Amajyambere murayibumva, gutera imbere. Abantu ntibahore baganya umuhanda, baganya amashuri, baganya ubuzima, ibintu bitanga ubuzima, baganya ifunguro, ukaba umuryango, ukagira abana, urimo umugore n'umugabo, ugasanga baragorobye, bifashe ku itama, ntibafite aho ribuvane ikiri bubatunge. Ntabwo ibyo bikwiriye kuba amateka yahise dusiga inyuma mu gihugu cyacu. Sibyo? Iyo rero niyo nzira turimo. Ntabwo dutangiye uyu munsi, ntabwo dutangiye ubu. Icyo turimo ubu ngubu
kiraganisha mu bikorwa by'itariki 15 z'uku kwezi mu minsi mikiri imbere bayivuze 9 kugira ngo mu buryo bwa demokarasi nk'abanyarwanda twongere duhitemo uko dukomeza iyo nzira. Iyo ni muzatorage muzamutoye FPR ubwo nyine nanjye nzaba ndimo kuko maze rero yewe ndije kubera mwe namwe muzabe mwe kubera je hanyuma rero urumva ko ibintu ari magirirane n'icyo gihango nyine kandi dufitanye igihango twese hamwe nuko tugeraho tukivanamo intarige imbere y'izindi sibyo nibyo cyane rero wavuga ibyacu wavuga amateka avuga aho tuvuye aho byo tunyuzemo aho tugeze aho tujya ibyo ngirango musanzwe mubyumva nta nubwo twabivuga muri aya masaha ngo tubirangize gusa nagira ngo ndangize nongera kubashimira cyane rwose ndayakiriye ni byiza ko turangirije kuri izo ntare z'inkotanyi ndagira ngo mbashimire ko mwaje ko twahuye mbabwire ko nishimye hanyuma bizahora bityo kandi igihe kirekire mwakoze cyane mutahe neza.